Ubwoko bwacu bw'Abanyamurenga, aho muherereye mwese, turabasuhuje mu izina rya Yesu. Ubasuhuje ni Ntigonza Jonas. Kubanze baranze, batanzi nyine ni uko bimeze. Ndashaka kubagezaho inzozi narose. Ndi mu kurota inzozi, ndasa nk'uwagize nk'ubuhanya, niko novuga. Muri bino bihe ndi mu kurota inzozi, izo nzozi zikandemerera cyane. Noneho narazirose, shaka kugira ngo zireke, ariko ndwana n'umutima kugira ngo numva byananiye, kandi ndiko ntegekwa kuzibugwa uko nzirota, nkabona umuntu ambwira ngo nimbwire, ngo ubwire bene wanyu. Noneho maze kurota, nararyamye n'akatatu, ndaryama mu ijoro, ndota inzozi, mbona ko umuntu ampamagara, arambwira ngo ninze ngo anyereke. Mbona ko tugenda ngo dushika, arambwira ngo ngize imfizi zibiri tuja kugurisha, zikaba imfizi z'ururayi. Abazi ibara ry'inka ry'ururayi, za mfizi zari imfizi z'amakombe kabisa, amakombe. Za mfizi turazishoreye, cagiye tuzikubise kugurwa, za mfizi ziranga zombi. Kandi izo mfizi zikaba imfizi, arambwira ngo ni imfizi z'abategetsi, ngo izo mfizi zombi zigurwe n'imfizi z'abategetsi. Noneho tumaze kuja kuzigurisha ziranga, zanze twanja kuzikubita, turazikubita za mfizi kabisa inkoni. Cagiye turiko tuzikubita, imwe iravuga ati: "Ko murankubita ngo ngurwe, ariko singurwa?" Ati: "Ndetse mwankubise cyane, ariko ngiye kubereka, hari icyo ngiye kubakorera." Cagiye tugize gutya, ya mfizi yama iducamo hagati, irakubanuka iriko yiruka, tuyirutse inyuma. None burya tuyirukanse inyuma, iriko igenda imbere yacu, turangizaho akaba hari umwana tubona kwihura n'umwana w'inshuke. Hari umwana w'inshuke nyine uri kugenda, bene uyu mwana w'inshuke ugenda, yama ifata ya mfizi imutamira, ngo imutamire. Tuvugije induru, tuvuze induru ko imfizi ngo iriye umwana. Turiruka, dusanga ya mfizi itamiye umwana. Twanje kwikubita ngo icire wa mwana, ya mfizi iratunanira. Turakubita inkoni, inkoni ziracika. Abantu bayigeze kubona inka zirya ibihuzu, ukuntu bagazazikubita ngo zicire ibihuzu, turagaragaza tukakubita akanwa ngo iracira wa mwana, wa mfizi iratunanira, wa mwana iramurya, iramumara. Turiko tuyikubita neza, mbona ko umwana iramumira. Imaze kurya wa mwana, bemerera tubwira ngo: "Murankubise ngo ngurwe, ngo nanze, ngo ndiye umwana, ngo hasigaye ngiye kujya kurya n'abantu bakuru." Noneho imaze kuvuga gutyo ya mfizi, dutangazwa, tukiriko dutangazwa n'iyo n'ibyo iriye wa mwana, duhagaze dutangaye. Abacu twari kumwe, mbona ko bambwira ngo nanone ubwo imfizi iriye umwana, ngo reka iriya yindi ngo tugende tuyishorere nayo igurwe. Ya mfizi yindi mugenzi wayo barayishorera. Numva ko ivuga, iravuga nayo ngo ije kugenda, iravuga ngo: "Njewe ndagiye," ngo: "ariko nanje singurwa," ngo: "ndagenda," ngo: "nishika ndabata muri yambushe." Mbona ko ya mfizi igenda, barayishorera, iragenda, ngo ije gushika mu nzira, bakishorera umwanya uciyemo, umwanya ugiye. Abantu baza ahantu aho nariko mbibonera, hari ahantu umanuka uva ahantu ngo ni n'Agatete, ukamanuka wika mu ruzi bwa Butungu, ufata ahantu ngo ni Kumbukarata, abantu bahazi. None ngo ishikerwa ya mfizi igeze ahantu ngo ni Kumbukarata, mu nkomero zaho, numva ko ivuze, abantu bavuze induru, baravuga ngo ya mfizi ngo yarigiye, ngo itaye abantu muri yambushe, yama ifata abantu bata muri yambushe. Numva ko abantu bavuze induru, bavuga ngo abantu barapfuye, barashize, ngo ya mfizi yindi itaye abantu muri yambushe. Cagenge ihagaze aha ngaha, turiko dutangara ko ya mfizi itaye abantu muri yambushe, tubona ya mfizi irashitse, iragarutse, iriko yiruka, isanze yaba ihagaze, irababwira ngo: "Hagarara ukomere, ngo turye abantu," ngo: "umwanya wo kurya abantu uracahari, ngo turye abantu." Ya mfizi irahagarara, iraza neza neza, nsanga iyabo, nibwira iyabo ati: "Hagarara ukomere, turye abantu, wariye umwana, ariko noneho turya abantu bakuru." Ntangazwa mpagarara, tugihagaze aho ngaho, bagutangazwa n'ibyo bibaye. Kitangaza namwe ngo: "Nibyo gusa ubonye?" Ngo: "Reka gutangarira iby'inzozi uko biza bimera." Mbona bivuye harya, arambwira ngo: "Reka gutangazwa n'ibyo." Mbona ko dusa n'abavuye harya, dusa n'abagiye. Mu kanya gatoya mbona nsa n'uhagaze nko muri Kenya. Mbona ko umuntu ambwira, arambwira ngo raramurebe. Ndararamye mu kirere, ngo ndarame mu kirere, arambwira ngo namuka ndunamutse. Ariko nakiriko ntangara bya bindi za mfizi. Arambwira ngo ko uratangara iby'imfizi gusa, ngo raramurebe ibindi bigiye kuba mu kirere. Ndararamye mu kirere, cyagenda binye mu kirere, mbona imyivura ibiri, ya myivura ibiri, mbona kiraguruka mu kirere nk'abantu babonye abasirikare ba parachute. Nta nabwo nanabibonye cyane, nza mbibonera nko ku mateleviziyo. Ntaho nabonye abasirikare bamanuka mu myivuri, ariko mbona n'imyivuri ibiri kiraguruka mu kirere. Iri kiguruka mu kirere, abantu batangazwa n'iyo myivuri iri kiguruka mu kirere. Bagitangaje, mbona muri ya myivuri hasohokamwo abantu, ariko bagasohoka amajosi, basohora amajosi. Bakiyasohora, abantu batangara no kureba ba bantu bari mu kirere, bari mu kirere hejuru cyane. Cyagiye abantu batangaje, bakararama bareba abantu ngo barame bariko batumbere kurya umuntu nawe uzi ubona ikintu kiri hejuru yawe. Ba bantu bafata ibintu, mbona ko babifata, basohora harya, banja kubisuka ikintu, baragikanda ngo bagikande, gisohokamwo amazi ameze harimo n'umuyaga. Noneho ko ba bantu kujya bararamye, bigwa mu maso y'abantu no mu kanwa. Abantu banja kuvuza induru, abantu baravuga ngo turashize, turapfuye we, turapfuye, turapfuye. Ngo amare, wa muntu arambwira ngo ibi bintu byombi ngo bigiye kuba ku bwoko bwanyu. Ngo mwari mwavuga ngo ibintu byari bivaho, ngo ibi byombi bigiye kuba ku bwoko bwanyu, ngo bigiye kuba ku bwoko bwanyu ibintu byombi. Ibyo byo ngibyo, kandi ibyo byo nariko mbibona by'imyivuri byari mu kirere ca Kenya. Mbona akambwira, arambwira ngo nimubwire abantu ngo abasenga basenge, ngo kandi abandi bihana bihane, ngo ariko ibyo bintu bigiye kuba. Ngo narababwiye ngo mwanga kumva. Arambwira ngo ibyo bintu byombi bigiye kuba, iby'izo mfizi zibiri n'iyo myivuri ibiri nabonye mu kirere. None izo nzozi narwanijwe no kuvuga ngo nzireke, ariko birananira. Ndavuga ngo reka nzivuge niyo tutarimo kumva. Nagize ubuhanya bwo kurota izi nzozi. Ndavuga iki gihe ese njyewe nahawe ibi bibazo byo kugira ngo ngumbe ndote izi nzozi? None izo nzozi nazo nazirose. Abumva ko bakenera gusengera ubwoko, basengera ubwoko, kandi izo nzozi zirota ziroteye ubwoko bwacu. Musengere ubwoko, dufite ikibazo, turi mu mwijima ukomeye uteye ubwoba. Bavandimwe, ni ukuri naje ni kuzirota umwanya umwe nkumva umutima urambuye ngo nizireke, ariko nyine kubera ko nazirose byanjeho, umutima ukananira, nkananirwa kuvuga ngo zireke. N'ibyo ndi ko mbona biguma kutubaho ko buca niko bwira. None ga biteye agahinda n'umubabaro ibintu biri mu bwoko bwacu turimo gukoranirwa kugira ngo dukire, tukagomba tukabona ibitubaho mu gitondo na nimugoroba, ariko tukananirwa kugira ngo dukire, turebe kandi turi abakristo tuzi Imana. Bene data, ni ibyo nshaka kubabwira. Mwihangane kandi mukomere abasenga Imana, dusenga Imana, turi mu bihe bigoye rwose biteye ubwoba. Ibibazo ku ntambara, ku makuba dusangiye twese, ari kubera iwacu, kubera ibihe bibi turi kunyuramo, kandi Imana yemeye ko bitugeraho kubera impamvu zayo twebwe tudasobanukiwe, twebwe tutazi kuba Imana yabihangura, kuba Imana yabirebera, ariko nyine ikadukiza gushiraho. Kandi ntabwo tuzashiraho ubwoko, kandi na kiriya gihugu ntabwo tuzakivamo twese. Ibyo ntabwo bizashoboka, ntibizakunda. Imana rero iri mu ruhande rwacu kandi iri kumwe natwe. Abantu benshi bari mu kutubaza muri kino gihe ati bigeze he noneho, hari icyo Imana ikivuga, ko tugeze ku buce, ko tugeze ku mwisho, n'ahari hasigaye ko harangiye. Imana iracavuga kugeza ubu. Imana irimo iravuga ko ikomeza guhumuriza ubwoko bwayo, irimo iratanga ihumure ngo duhumure, duhumure. Ikibazo cyari rusange, ikibazo cyari kuri twe twenyine n'ubwoko bwacu, ati kigiye kuba rusange muri twese, ku gihugu cyose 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 cyose. Ntabwo kikiri iwacu gusa, oya, ahubwo ikibazo cy'iwacu Imana ivuze ko hasigaye akanya gato gato cyane, gato kabarirwa ku ntoki cyangwa kabarirwa ku masegonda. Ikibazo twari dufite ubwoko bwacu twenyine n'iteka twari twaciriwe, N'akagambane twari twaragambaniwe, Imana iravuze ngo ibyo birarangiye kandi birashize ku bwoko bwacu. Ibyo birarangiye kandi birashize ku bwoko bwacu. Turabisubiramo gatatu, ibyo birarangiye kandi birashize. Byari byitirirwa ubwoko bwacu kandi biri ku bwoko bwacu, andi moko yigaramiye, yicecekeye, yiturije. Ibyo birarangiye, ibyo birashize. Abantu bambazaga ko ese hariya bariya bacu bahari na niho isezerano rizaturuka, cyangwa hariya bari mu isezerano. Yego, bari mu isezerano kubwo kwiyama no kubwo kwirinda, niko bimeze. Ariko sitabwo ariho isezerano rizaturuka, nta nariho hazakoreshwa kugira ngo tugere ku isezerano. Oyaye, biriya nyine bakoraga ni nabyo bazakomeza gukora, kandi ni nabyo sezerano ryabo, kandi niba Imana yakoresheje kugira ngo bakore muri kiriya gihe barimo. Ariko kiriya gihe kirarangiye, manda yacu irashize n'igihe cyayo kirashize. Ibyo bakoze nyine barabikoze, kandi n'Imana yabibakoresheje. Kandi n'ubundi turabihanganisha, babaye abagabo barahagaze aho abandi bagabo batari bari, aho abandi baviririye igihugu ariko bo bakakigumamo kandi bakakirwanirira, bakemera ibibazo byose n'amakuba yose n'ubukene bwose, bakaba hari ahantu, kandi bakaba barakoze iriya mirimo ikomeye y'indashikirwa. Bakoze ibikomeye cyane, ubwoko butazibagirwa. Ariko igihe cyabyo kirarangiye, kirashize. Haleluya, igihe cyabyo kirarangiye, kirashize, niko Imana iri kumbwira. Ariko bigiye muri rusange, bigiye muri rusange. Rya sezerano twategerezaga ry'umukasi, umukasi uri ku marembo, uri ku marembo. Nka kwa kundi baza baca ka kagozi iyo bari kuzinduwa ahantu, cyangwa se abageni, cyangwa ari ahantu bashaka gufungura nyine bataha, kariya kagozi baza baca. Ubu umukasi uri ku irembo kandi uri kuri ka kagozi kugira ngo ugace, ahasigaye isezerano ry'umukasi rigere. Niryo dutegereje kandi niryo rizadutabara burundu, ikibazo kigakemuka burundu. Bariya abagabo muri kubona bari kutugirira nabi, kandi aribo bakadufashije, ari nabo bakadutabaye. Abantu bakomeje kumbaza icyo kibazo, atese ko Imana yavuze ko ari bo izacishamo isezerano, kuko Imana yigeze kumbwira ko izatanga ingabo nyinshi ngo zigapfa ku bwacu, kandi igakoresha bariya bafite uruhare mu kutugirira kuriya, akaba ari bikoresha kandi akaba aribo bazatugeza ku isezerano. Aho hantu ndagira ngo mbasobanure neza, abantu benshi ntibari mu kuhasobanukirwa, ntibari mu kuhumva. Gusa nyine murahumva uko ndi bubivuga, uko ntabwo mzimburura cyane, ariko ndabivuga nyine mu marenga mugende mubyumva. Bariya abantu niba Imana yahaye isezerano ryacu bararifite mu ntoki, kandi nabo bafite isezerano ko bakiriho bakiyoboye, yuko umukasi uzanyuramwo hariya kandi bigakunda, bakiriho bakiri bazima kandi bakiyoboye. Mumenye ko hasobanukirwa neza. Umukasi uri mu maboko yabo, kandi bizatera umukasi nibo biriho iryo sezerano, niba Imana yarihaye, kandi nibo bazarikorera bakarirangiza kugeza barihagazeho. Noneho bizahinduka imigambi yabo uko batekerezaga kubigeraho byo kugira ngo umukasi ube kuriya, ibyo bazabigeraho, ariko ntibazabijera, ntibazabiyobora, ntibazabitegeka, kandi ntibazabibamo. Bazabikora ari inyungu yabo, ndetse bitanga ari ku nyungu yabo, ndetse bapfire gushira ari inyungu yabo bazi. Ariko twe Imana izabibikoreye kubera inyungu yacu. Uzakenera kunsobanuza azansobanuza, ariko nyine atari aha ngaha. Rero bariya mubona ari abanzi bacu uyu munsi, bariya mubona bagira kuriya bimera kuriya bakadutesha igihugu ibiki, tukagira ibibazo bingana kuriya, cyangwa bakifatakanya n'abanzi kutugirira kuriya, nibo bagiye guhinduka abakiza bacu. Nigeze kubwira abacu ndababwira ati muramenye mutazitambika imbere y'abo bantu kandi mutazabarwanya. Ubu kandi nongeye kubivuga kuko igihe cyabyo cyageze, mutazabitambika imbere, mutazabarwanya, kuko uzabitambika imbere bazamuhitana. Ni nka kurya k'umuvu. Ni nka kurya kw'inyanja yamenye cyangwa uruzi rwuzuye, ariko uruzi runini cyane iyo rwuzuye barangiza bakarurekura, tekereza akantu kari imbere yarwo kose, yaba ari umuntu, yaba ari amabuye, yaba ari ibiti, rwose rurafata rugatambukana. Niko bizaba bimeze, azaba ari umuvu ukomeye cyane, ntihazagira umuntu uzahitambika. Umuntu aziye ko aje ku ruhande, utazafatanya nabo azaje ku ruhande. Hari ahandi bakomezaga kumbaza ati: "Se ni gute tuzafatanya n'abantu batumaze cyangwa barimo batumara? Tuzafatanya nabo gute? Bizakunda gute? Ahubwo ko ari abanzi bacu, ko tuzabarwanya?" Imana ntibita abanzi, ahubwo ibita abazadufasha kugera ku isezerano ryacu, bitari mu bushake bwabo ariko biri mu bushake bw'Imana. Niko bizamera rero, bazafatanya nabo kugeza bigeze aho birangirira, ariko Imana izahita ibihindura, imigambi yabo iyihindure, bahinduke, bizahinduka ubufasha kuri twe, ariko kandi ari inyungu zabo barwanirira, ariko ntibazazigeraho. Gusa bizadufasha kugira ngo tubone iwacu. Imana ije ivuga ko tuzagira igihugu cyiza kiruta ibihugu byo hanze byose uko bimeze, cyangwa se kimeze nka paradizo ya kera. Abantu bazongera barare ku misozi, abantu bazongera barare mu ishyamba, ntacyo kwiyamisha bafite, kandi barare amahoro, babyuke bakomeze urugendo. Kizaba igihugu cyiza kirimo amahoro, kirimo imigisha. Abantu bazabona imirimo, abantu bazabona amafaranga, badamarare, bibagirwe gusenga Imana, bibagirwe gukorera Imana kubera umudamararo w'amafaranga. Imana yambwiye ko tuzabona igihugu cyacu, ndetse tugatanga ubwenegihugu muri icyo gihugu. Imana yambwiye ko ingabo zacu zizaba ingabo z'icyubahiro, kandi zazitumirwa mu mahanga, kandi amahanga azahurura akaza kureba ingabo z'ubwoko bwacu, kandi zikagira akamaro mu isi yose. Bazagira icyubahiro, bazabapfukamira, ndetse n'abariya bari kubarwanya uyu munsi n'ababuriza ubwoko amahoro. Ni ukuri Imana yarambwiye ngo bazapfukama, bazadupfukamira, kandi baturamye, kandi batubaze icyo bari bukore, tubategeke icyo bari bukore. Iryo ni ijambo rikomeye, reka nditambuke, ariko niko Imana yabimbwiye. Rero Imana yambwiye ko amatungo y'inka azarangira yose agashira, inka zikava hanze mu bihugu byo hanze zo gutangira icyororo, inka imwe, zibiri, zitatu, zine, zitanu. Imana yambwiye ko inka zizashira ruguru, hatazasigara n'inka nini. Uzashaka gutunga inka zizava hanze z'icyororo, zize tubone kuzitunga mu gihugu cyacu. Ko niko bimeze. Kandi Imana yavuze ko izadutabara tugeze ku munota wa nyuma. Yego wavuga ati ariko tuwugezeho, nabwo nyine ubutabazi Imana iravuga ko buri kuri gate, buri ku rugi bwo kuza kudutabara. Biraba rusange, kiba ikibazo rusange, twese tube muri rusange. Iby'ubwoko ibyo birarangiye, ibibazo by'ubwoko birashize bwacu, gutotezwa, gucirwa ubwo gupfa birarangiye, bigize iherezo. Niko Imana yambwiye. Nimuhumure kandi mukomere, Imana iri mu ruhande rwacu, ihagararanye natwe. Ntaco umwanzi azadutwara, ntacyo bariya bagiye kudutwara. Intambara zabo zirarangiye, ibibazo byabo birarangiye ku bwoko bwacu, ahasigaye ni rusange. Nimwitegurire rero, uwo mukasi urahari kandi uri vuba, nta kindi kizinjiramo mbere uwo mukasi utarinjiramo. Niyo prioritaire, niyo iri imbere, niyo number one. Ni ku mukasi aho, kandi niko gukira kwacu, niko kubona igihugu kwacu, niko gutabarwa kwacu, niko gukurirwaho igisuzuguriro n'igitutsi kizatuvaho burundu, burundu, burundu. Haleluya, haleluya. Nabonye Imana ifunga inyanja, ifunga kuri Tanganyika hariya. Nabonye uriya muhanda wose, umuhanda wose wa kaburimbo uwukuye ruguru mu majyaruguru iriya, niho hazatangira, niho irembo riri ry'umukasi, naho riri, kandi naho niho rizatangirira aho ngaho. Ibindi bituruka hirya no hino ni ikibandi, ntabwo ari umukasi Imana yavuze. Umukasi irembo ryawo ni amajyaruguru, ni aho ngaho niho umukasi uri, niho uzatangirira, ni aho ngaho niyo sezerano ryacu, niyo mahoro yacu, niko gakiza kacu, nibwo butabazi bwacu, ni mu majyaruguru, ni aho ngaho. Iyo muzabona iturutse aho mu majyaruguru, muzamenye ngo nguyu mukasi waje, kandi muzamenye ngo gutabarwa k'ubwoko bwacu kurageze kuri kurugi. Nimuhumure rero mukomere. Imana irimo iratanga ihumure, nta kindi iri kuvuga. Iri kuvuga ati: "Nimuhumure, ubutabazi bugeze ku muryango, nimuhumure, ntabwo muri bupfe none mutarapfuye iminsi yose." Ubwo nyine ibyabaye byarabaye, kandi ntibizabibura abo bitambukana, baba bara niyo minsi baba barandikiwe, nicyo gihe baba barandikiwe. Ariko abariho bazabaho, kandi abariho bazakira, bazaba mu gihugu c'amahoro, mu gihugu c'umugisha. Ntawe uzongera kubahagarara hejuru, nta n'uzongera kubatoteza. Kandi nimuhumure rero kandi mukomere, Imana ikomeze ibahe umugisha kandi ibafashe. Dukomeze dusengere ubwoko bwacu. Gusa Imana iravuga ngo abantu bagire ubumwe, abantu bafatanye, bavuge rumwe, baje inama imwe, amacakubiri ashire, abafite imindyane, abarwanira inyungu zabo, abarwanira amafaranga kugira ngo bayabone barimbura abandi, abo bantu bari mu migambi mibi kandi Imana ntibyishimira, babireke. Ariko abantu bahuza umutima n'inama, bavuga ijambo rimwe gusa, bahuza inama, bahuza umutima, twese tuzaba mu gihugu kimwe kandi tuzaba turi bwoko bumwe. Nta macakubiri azabaho, nta matandukano azabaho. Abantu birinde amacakubiri, abantu birinde gushwana, abantu birinde gushaka inyungu zabo. Rwanda la paria kolome de la kaselewe de la kosimiza la gani. Hari ibyo dusengeye Mana, ubu turinze imvura y'impangukano, turinze ibicu birimo imvura, ubu dutegereje ububyutse wavuze Mana, dutegereje icyo wavuze ku bwoko bw'Imurenge, dutegereje icyo wavuze ku Banyamurenge. Hari ibyo de la melokese la brobalali devey ekuturumenge rozalimekela krima lo devalaye dowenegani longela silabaya. Sengeye buri wese wakiraniwe Mana, wabuze amaherekezo, wabuze icyerekezo, wabuze uko azogira kuri uru rubuga. Uyu munsi natuye gusubizwa, uyu munsi natuye Mwami kwinjira mu masezerano, uyu munsi natuye kwinjira ku musozi w'Imana, uyu munsi natuye kwinjira mu mavuta adasanzwe y'ikirenga yo ku rwego rw'isi. Mana, udukure Mwami Yesu ku mavuta tukirebwaho yuko turaba turi localisé, turi from ko duturuka Kongo, tugifite Mwami ibintu by'imirara n'imiryango, tugifite ibintu byinshi tutaragera ku rwego abandi bavuga ubutumwa bagezeho Mana ku isi. Bahe bategereza kugaruka kwa Yesu, bategereje, bahe bigisha ubwami bw'Imana, batahe bigisha indamu, batahe bigisha Mwami amazu, batahe bigisha amafaranga, batahe bigisha gupfa amafaranga. Bageze mu mavuta, barindiriye umukwe, umukwe arindiriye umugeni, cyangwa se umugeni arindiriye umukwe. Revara zira forogali debeni. Abandi kubarambara imbaraga Mwami zo guhagarika ibizimya, zo gukubita intambara. Ubundi Daniyeli niko yabivuze ngo turwana, cyangwa se Abaefeso 6 no ku 10 havuga ngo ibisigaye mukomerere mu Mwami no mu bushobozi bwe bwinshi, mwambare intwaro zose z'Imana kugira ngo mubashe guhagarara mudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani, kuko tudakirana n'abafite inyama n'umubiri, ahubwo dukirana n'imyuka y'ahantu ho mu ijuru, ho mu kirere. Iyo umuntu yamaze gukura ntagwana n'ibindi, ntagwana n'amafaranga, agwana n'imyuka ifunze yanga ko amasezerano y'Imana yururuka mu bihugu. Imyuka Mwami Yesu ijanye no gusenya iriya myuka yanze yuko umugisha w'Imana wururuka mu bihugu zacu twavuyemo. Nta kindi kintu kibabaje Mana nko kubura igihugu, nta kindi kibabaje Mana. Nicyo cyababaje Nehemiya. Nehemiya ntabwo yababajwe yuko i Yerusalemu hasenyutse, yababajwe yuko yababajwe n'agasuzuguro. La bela fe, la bela fe. Nta kindi cyababaje Dawidi, ni agasuzuguro ka Goliyati w'Igati. Igisuzuguriro ni kibi ku bwoko bw'Imana. Ndasabira ubwoko bw'Imurenge Mana, ndasabira ababishopu aya mazina menshi, ndasabira Mwami abareverandi, ndasabira abapasita, ndasabira ubaheze umutima wawo wundi wari muri Kirisito Yesu, batahure, bamenye inshingano zabo, bamenye icyo bagomba gukora Mana. Iriya retour à l'authenticité yabaye muri Kongo, iriya yahinduye ibintu, iriya yahinduye ibintu byinshi. Abanyamwuka bahinduka abanyamubiri n'abapolitike Mana. Robala bela lokasila banga kilango lomedela koseleberido kango lobelidaganuwa ndalo ngombegela tangili wili hela foka tipa lavo muri iri shamba Mana ulamili kala kolowa jeza longea bela rideviza la groma idelefe. Mana yacu we, Mana ishobora zose, Mana uri Imana iza yumva, Mana we. Ndagukeneye, ndagukeneye, ngwino mwamuganze mu mitima yacu, ngwino Mwami mwiza. Ngwino ugendane natwe, ngwino mwamuganze mu mitima yacu. Imbabazi zawe n'urukundo rwawe nibwo rwatumye menya uwo ndiwe. Imbabazi zawe n'urukundo rwawe nibwo rwatumye menya uwo ndiwe. Ndagukeneye, ndagukeneye, ngwino mwamu ganze mu mitima yacu. Ngwino mwami mwiza, ngwino ugendane natwe. Halisa la pasile berideve helalini maladeva hasanda lango melali damalaga lidevaide langaleme latanga lomba la kosilama lidevelaride londa la paraidolovaide liskiselivia zoanda la forgaidelerideve manza lidoa abobele langolo mezalide prepreya falide azaniwinia bandala milo de la fologani. Ni ukuri kw'Imana vola belefe edelaride geniza la koskesi. Ijwi ry'Imana ko riravuga ngo mukureho ibizira mu bwoko, mukureho ibizira mu bwoko. Niko iyo rugo ivuze, mukureho ibizira mu bwoko. Ubwoko bwagize ibizira byinshi cyane, Imana ntikibwumva pe. Imana yari icecekeye kubera ibizira, kandi ibyo bizira icyatumye Imana irakara nuko ibyo bizira bihabikora abakozi b'Imana abahamagariwe guhagarara neza, bagahagarara nibo baha babikora, nibo bashize umwijima hejuru, ubwijima uri mu buyobozi hejuru. Tugiye dusenga Imana, Imana ikerekerayo, Imana ikavuga ngo bancumuyeho, bagiye ku yandi masoko, yo ndabasizeho bayavuyeho. Niko iyo rugo ivuze. Lema sila kutipalime lidevelai kimala dobela felide vezalo pela pela felari deveni alonga ya selebeni zangolo mayigaide zilakose eviza agomere. Ariko Imana irambwiye ngo ubwoko bw'Imurenge uhereye ku Ndondi Gahoro ukageza n'abatuye Inganji ndetse n'Abanyabyura, Imana irambwiye ngo muzakore amasengesho y'iminsi 30. Amatorero yose uko angana, amatorero yose uko angana ku isi, amatorero yose uko angana ku isi, bumve rino jwi kandi baryubahirize kandi baritinye cyane. Bazasenga iminsi 30 irimo ibyiciro bitandatu. Ijambo rya mbere ni ugusenga gusabira urufatiro, urufatiro rwakuweho, hari izindi fatiro zabaye. Ijambo rya kabiri, igice cya kabiri, ni ugusengera amasezerano y'ubutaka Imana yari yaratanze yongere kandi yihesha icyubahiro. Ijambo rya gatatu ni ugusengera imitima y'ababaye abanzi bacu kandi atari abanzi bacu, ariko babitewe n'ibihe, kugira ngo imitima ihindukire. Ijambo rya kane, icyiciro cya kane, nicyo gusengera umuvumo waje uri ku bantu, wabaye ku bwoko bwabayeho umuvumo ukomeye cyane kubera impamvu y'iki? Impamvu yo gupingana, impamvu y'idini, impamvu yo kutumvikana amadini, kadeza menevame sepake, ariya mashami, biriya bibabi, amadini. Mugende musenge, mwongere kandi muhure, mukoreshe umwuka. Uwo ni umuvumo muzosengera waje ku bantu. Ijambo rya gatanu, Imana yambwiye ngo tuzasengera inkingi y'Imurenge yongere kandi ishingwe. Lomale dobe la pesilile kimala doloberia faride la koskeleveridegani pangali lokasime krimalide vide la poske la fo. Iyo nkingi yongere kandi ijambo rya gatandatu. Ni ugusenga ngo tumenyekanishe rino zina ku isi. Imana yarambwiye ejo bundi, irambwira ngo ntabwo bizashoboka nubwo muzakoresha iki, mugakoresha sisiteme, mukiga mukagera hehe, ariko ngo mwongere kandi musenge ibyo muvuga kandi ari byo mukora, apana ibintu byo kuvuga ngo niki. Kandi kuko Imana yabivuze ngo iravuga ngo nimwubahiriza ayo magambo atandatu, ibyo byiciro bitandatu by'iyo minsi 30 bizarema ikintu ku bwoko bw'Abanyamurenge. Bazongera kandi baje ku masoko, bazongera kandi bavugane n'Imana nk'Abayisiraheli, bazongera kandi isi bimenye, bazongera bamenyekane ku isi, ndetse n'abandi baza kubisungamwo baze babegere bababwire ngo ese byagenze gute. Icyabiteye byose n'izi ntambara ni inkoni y'Imana. Bakubiswe inkoni kubera kuva ku masoko, abandi bakora ibyahankana biremera ibindi bintu bikomeye. Ovala demey hima himalidi zila bade la poske vila uniango ya sile himala si kimala devela ili wili hili ba fisi la beri deviza la groma iga kilima li deviza la gomega kikilima li devili brimelega. Ati ni mubyubahiriza iyo minsi 30 irimo ibyiciro bitandatu. Imana igiye guhagurutsa abahungu 50 buzuye umwuka w'Imana, bagiye kumera nka ba Feniyasi, abasore bagiye kumera nka ba Daniyeli. Igiye kubahagurutsa kandi batazakora ibijanye n'ibi muhaye mubona, ibijanye n'izaduka. Ni abasore Imana igiye guhagarika. Abo basore barimo abahanuzi bakomeye, Robert Felake, barimo abakozi b'Imana batazadevelopese, bagiye guhindura, bagiye guhindura, bagiye gukuraho ibintu badevalorize, ibintu batesheje agaciro, bagiye kugarura agaciro k'ubwoko. Pela kolobera kandi bakorera Imana. Zoa deme volo devela akoskeleve, kuko Imana yarabimbwiye, irambwiye ngo habe no mu basirikare benshi ntabwo bakicubaha Imana. Harimo bubaha Imana ntibo urenga 10, abandi bari mu bwigwamana gusa. Niyo mpamvu muri mu kubona ibintu zadukomeranye cyane. Abandi barimo bararanya imana z'abanyamahanga. Imalo kite pela pari kikolome kite kromalide viguluwanga rengala waya sikolome galingo mengolonge ya sikalaburemai. Ariko ko ndabona abantu baya bazamuka esikariye. Imana igiye kuzamura abantu muri uyu mwaka uyu wa 2023. Abo bose Imana kirabateguza ba Yoshua, kirabateguza ko ndababona ko bamwe bari muri Kenya, bamwe bari muri Kenya, abandi ndababona hariya muri Texas, abandi ndababona mu Burundi, abandi ndababona muri Ethiopia. Lova la fe de la koskeleberine mezala kos legen panga la goziliwanga ya sikele my God jangolo wenge ya sila groma igai dolor mekria dolo peskile vede ya kosel vangolo wende ya haigundwa jinjinjiluwanga ya kosilimarga rimai dolo keskise veli gromo delasi ansoanga ya simelgandi ologa mezala. Nukuri ibicu bigiye kumanuka, abantu bagiye kwihana ibyaha by'uburozi, abantu bakwiye kwihana ibyaha bikomeye bari barahishe, abantu basigirije bagakora ibintu, abakozi badakijijwe, abakozi abapasiteri bagiye kuvaho, bagiye kudemisiyone, bagiye gusubira berakos. Imana ihagurukije generasiyo ikomeye y'Imurenge, kandi ihagurutse ifite impuhwe n'umwuka w'impuhwe n'umwuka w'ubuntu. Lovela kiyasokela relasi kolonai. Kutatana kwanyu kigiye guhurizwa n'imbaraga z'Imana. Gutatana kwanyu kuri mw'imbaraga z'Imana, ariko bamwe ntibabitahuye. Hari abandi dovele bagiye nk'utubabi, abandi bagenda amasereri hanze, abandi bagenda nk'utubabi. Nta makuru y'ijuru, nta makuru y'amasezerano, kuko baye baramye ibigirwamana. Robela kosile brima sango robela haiga logenda la kosevela ergeni mizala krobaidele tiketi lowasimanga ya hinuwanga ya sikaloyenia harimo dolokesimeka nuwanga ya sibeligad hinuwa longa ya sileberi de vila. Urakoze Yesu. Ibigutata. Gakondo, bwiza bw'abasogokuru, ntaho nakugereranya. Abawe iyo turi, urukumbuzi rutugeze habi. Abawe iyo turi, urukumbuzi rutugeze habi. Genda uri inkingi yacu, ibidutatse ni byinshi bitera kugukumbura. Murenge ni wewe pfundo ry'ibyiza bitatse Afurika. Yibuka mu buto bwanjye butemba itoto, data na mama bampayagiza bati: "Iki gihugu umurage w'abasogokuru." Ati: "Mwana mukundwa, aha niho uzororokera." Ariko kubwo kubana n'umwanzi uhanda kurusha amahwa, struggle zabaye nyinshi, ubwo nza kwisanga imahanga. Iyo umwana arira nyina ntiyumve. Ndagukumbuye gakondo, nkumbuye ibyiza byawe Murenge, imisozi myiza cyane, amashamba ya kimeza, umuco wawe ntagereranywa, akayaga ko ku mirambi. Wewe kabando kabagutuye, sinzagoheka na rimwe, nzahora nkwibuka Murenge, Nibunda, Bibogobogo, Minembwe, Indondo yose kugeza mu Rurambo. Yeah, naho niho twavukiye. Helicopters team, yeah. Mama Murenge, mama Murenge, ye Murenge, Murenge gakondo ya ibyiza bigutatse. Aho niho ku isoko ry'abasogokuru, zo gusurana n'abawe Murenge, mama Murenge gakondo yacu. Hey, Murenge, Murenge mama. Oh, hey, Murenge, sinoguhayagiza ngo nkurangize umwanya w'amanga muto. Oh, ah. Merci Tambwe Justin, cousine Sofia, isaramu nyinshi ku bana twakuranye, cyane cyane bene Murondanyi. Thanks producer Prosper. Imurenge niho nakuriye mu Kirambi, byiza by'iwacu, mwese ndabakunda.